Ntabwo bihagaze neza. Dukomeza inkuru, ndaza gusoza muri izi ngizi ebyiri. Live yanjye ntabwo irenze iminota 5 cyangwa 6 cyangwa 7, 8. Nababwiye muri coding cyangwa mu bihorere, ntabwo ndaza kurenza aha ngaha. Hasigaye inkuru ebyiri. Inkuru izisigaye ni iyi, imwe ni iya The Ben, indi ni iy'umuntu bita Israel Mbonyi. Ndahitamo iyande? Mu nyandikire, dutangize iya Israel Mbonyi cyangwa dutangize iya The Ben? Uhitemo, andika The Ben cyangwa se andikemo Israel Mbonyi, bitatu tumenya iyo mbabwira iya mbere muri izo aho ngaho. Mbwira ni iyihe urashaka kumva, iya Israel Mbonyi, urashaka kumva iya The Ben? Mbwira, twagiye. Mbwira, ni The Ben ushaka, urashaka kumva Israel Mbonyi? The Ben, Mbonyi, muri comment ndimo ndababona kabisa, murimo murandika neza. Mbonyi, Mbonyi. Ngiye kubara comment 10, ngiye gukora kuri iyi ngiyi. Aha, The Ben, The Ben babiri, The Ben batatu, aha, The Ben batatu, The Ben bane. Okay, twagiye. Israel umwe, The Ben ubwo ni bane. The Ben bangahe? Mbonyi babiri, The Ben batanu, Mbonye batatu, Mbonye bane, The Ben batandatu, The Ben barindwi, The Ben umunani, Tiger, The Ben icyenda, abandi The Ben 10, no, 10 byarangiye. Tugiye guhera kuri The Ben. Amakuru ukuntu bihagaze rero, ngiye kubabwira, mu byandike hano hasi. Ubwo tugiye kubwira The Ben. Amakuru ya The Ben ni uko murabizi ko afite album azasohora ku itariki 31, akaba ari n'umunsi uzaba ari kuri Bonane. Ni 31, ni ku itariki ya mbere, ni ku itariki ya mbere nako, mubarire, ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2025 azasohora album ngo izaba ari iy'amateka. Murabizi, izaba ari album idasanzwe. Amakuru rero mfite, mwese mubyumva aho muri hose ku isi, ni uko mbere y'uko iyo album isohoka mu minsi 7 kuva aka kanya, hagiye gusohoka inkuru mutigeze mwumva mu mateka y'u Rwanda kuri The Ben. Ubwo ndavuze n'umukunzi we The Ben. Mbabwe uriga yanjye, yo my brother, bro, I'm sorry, mbishyize hanze, umbabarire. Iminsi 7 kuva uyu munsi, iminsi ingahe? 7 kuva uyu munsi, mugiye kumva ikintu mutegeze kumwumva muri showbiz nyarwanda hagati y'abantu babiri, hagati ya Pamela bita The Ben. The Ben, nurakara birakureba, I don't give shit. Ndabivuze, Abanyarwanda mubabarire, abankurikiye bose mubabarire, ariko ndabivuze. Abanyarwanda mugiye kumva ibintu mu minsi 7 muhereye uyu munsi. Muzanyite umubeshyi utarigeze ubaho, umutekamitwe utarigeze ubaho. Ibintu, inkuru zose mbabwiye, muzanyite umubeshyi utarigeze ubaho mu mateka y'umuziki nyarwanda. Ntimuzangeranye n'izi nzererezi zose mubona. Ikintu mba mvuze mba nkivuze kandi nkivugira ukuri. So ni ukuvuga ngo mu minsi mbahaye, iminsi ingahe? Iminsi 7. Batandukana, batatandukana, bakora ibyo batigeze bakora, bajya mu yindi, bakora ibyo batigeze bakora, The Ben na Pamela muraza kumva ikintu kidasanzwe hagati yabo mu minsi 7. Mbahaye iminsi ingahe? Mbere y'uko umwaka 24 urangira, muraza kumva ikintu hagati ya The Ben na Pamela mutigeze mwumva, kitigeze kiba hagati y'ibyamamare, kitigeze kigera kuri ino level ku yindi iyo ari yo yose. Ndabibabwiye aka kanya, simvugira migambi kumuvumba, ndabibabwiye, simbibabwiye. Inkuru isigaye ni yande? Hasigaye amasegonda 40. Hasigaye inkuru yande? Icyo kintu nyine namwe muraza kuki, mbahaye iminsi 7, kiraba ikintu giteye ikintu, namwe muraza kucyuma muvuga ati: "Yesu we, Mana we, ibi bintu se ko noneho bimeze gute?" Mwoka byarabwiye, nzabibabwira uwo munsi, ndababwira ati: "Mwabibonye, nabibabwiye." Ntabwo birenga iminsi 7. Uyu munsi ukuwa kangahe? Tukuwa gatatu, tukuwa gatatu yeah, turi ku munsi wa gatatu, twinjiye ku munsi wa kane, bitewe n'aho uhereye kuri ino si. Waba uri mu Rwanda, ubwo twageze ku wa kane. Waba uri muri West, ubwo muri za Amerika, za Canada, US, Germany, mu bihugu byo muri West, muri East, China, Australia, mu bihugu byose, ubwo twageze ku. Munsi ku wa kane, ariko mu Rwanda, muri West ubwo tucyari ku wa gatatu. Anyway, so nuko bihagaze gahunda nuko iteye. So tujye kujya ku inkuru ya Israel Mbonyi. Iyi nkuru yo noneho muyandika ahantu. Israel Mbonyi, umukozi w'Imana, umwe mu basore bakomeye cyane bakoze amateka adasanzwe mu muziki gospel. Uyu munsi nshobora kuvuga ati mu bahanzi bahagaze neza mu muziki nyarwanda, ari kuri top kabisa. Imibare ntawamukurikira, nta muntu n'umwe muri uyu mwaka wavuga yakoze kurusha Israel Mbonyi. Israel Mbonyi yafashe East Africa yose, Israel muri top 10 muri Tanzania, ari muri top 10 muri Kenya. Amaze hafi amezi 8 guhera mu kwezi kwa kabiri, amazemo amezi 8 ari muri top 10. Top 10 ni ukuvuga ngo ida ashobora kuba ari indirimbo ye iri ku mwanya wa mbere, iri ku mwanya wa kabiri, cyangwa se eshatu ze ziri mu mwanya wa 10. Ni ukuvuga ngo afite indirimbo umwaka wose ugiye kurajya mu gihugu cya Kenya, Uganda niko nguko bimeze. Mwabonye amashozi yakoze hose muri Uganda n'icyo byose. So, umuntu dukurikiza ni Israel Mbonyi, ni nawe wa nyuma. Israel Mbonyi, Israel Mbonyi, Israel Mbonyi, Israel Mbonyi. Nawe ndababwiye ati umusore mumwitondere. Ndababwiye ati umusore ako mugira ngo ni imikino. Ndamubwira ati umusore nta mikino agira, mugira ngo ni imikino. Ndababwira ati mwabarezi mwiza, Mbonye arakoma mu Buholandi. Ndababwira ati yakomye umwana muri Kenya, mugira ngo ni imikino. Murabati ngo aratubeshya, ngo ni umukozi w'Imana n'ibiki byose. Israel ibiki ndababwira byose. Israel Mbonyi aka kanya yateye umukobwa inda, abyarana n'umukobwa bita Eveline Uwase. Izina muryandike. Amaze kumutera inda wa Eveline Uwase, Eveline inda arayibyara. Aka kanya yibere hehe? Yibere aho bita kwirebero, niho yamushakiye inzu, niho atuye. Murakoze cyane, nta kindi najyaga mbabwira, nimbakumbuye. Ubwo amakuru ni ayo ngayo, nta kindi ndenzaho. Ayo makuru mbahaye muyakoreshe icyo mushatse, mwabibwama. Dunia, dunia. Abasore ndabera, abasore ndabera. Kwirebero, kwirebero bamwita Uwase Eveline. Ngo ryari ibanga rikomeye cyane, ngo rimwe ngo ritari bro, ndakabati se bagiye bambitse.